ejo ntibizaba ariko biri ukuri kuwa mbere ku cyumweru habe haje impinduka abakwitegeye babone imana yawe Hallelujah. Elisa hita yumva imbaraga ziraje. Hallelujah. Ahita ageze kuri Yorodani. Ahita afata wa mwitero Elia yataye. Ahukubita muri Yorodani. Aravuga ngo mana ya yari yuri. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Not to stop her. Here you go, Papa. That I mean, never sign it. I forgot what man I am. Hallelujah. Ah, I tell you one. You're a Danny Taib Giriza. Hallelujah. Changa no visiting one bag of Chirano. Chirano could just echo goop. Hallelujah. Nimba has a tins that could have funny routines. Hallelujah. No go comes to Cabamaso. It is Sarah comes Abamaso. Yaza could have a Kurhande. Why Yanda Cheva goes among Handa. Mubyukuri nti ari kumenyeje Elia ya mukuri wewe ariko arakomeza aramureba arakomeza aramutumbira mu mwuka bamaso mu mubira bamaso agiye kubona bona Elia igarara cy'umuriraje ni farasha mukuweho ahita hamagara ati data haleluya data wabereye Israheli amagare n'amafarasi haleluya kubera yuko yamurebye haleluya imana nizisange uri mu mwanya wawe Yesu nashimwe turabashuhuje abadukurikiye mwese abadukunda abakurikiye TV Mukakarangwa twongeye kubishimira no kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amahoro y'Imana nabane namwe turanezerewe cyane ku Imana ngiye kutwemerera kuduha umwanya wo kuvugana namwe Mbere ya byose rero tugiye kubanza dushima Imana tuyibwira tuyishimira kwitugejeje kuri uyu munsi hari abantu benshi batakibukwa ariko twe kuba tukiriho reka tuyishimire Mana data so umwami wacu Yesu Kristo Imana y'amahoro Imana nsisa Mana uri mwisa Ubereye mwisa abagutegereza bose n'ubugingo bw'abagushaka izina ryawe nirihimbazwe haleluya aya masaha turakunesererewe witwa Imana ushobora byose haleluya ururangiza rwa burundu ujya urangiza ibyanze kurangira ujya wemeza ibyanze kwemera haleluya nuhimbazwe aya masaha turakunesererewe twebwe turagushimiye ku burinzi bora waturinze Hallelujah. Twongeye kugushimira kuduhaye umwanya mwiza wo kongera kuganira nawe ku ijambo ryawe. Mwami shyirwa hejuru. Hallelujah. Twinjiye muri aka kanya. Reka ibita kuvuga byose biceceke. Twatsa imbaraga za Shitani ingufu mu izina rya Yesu. Duhagaritse imbaraga zose z'umwanzi. Gukora kose turakwanze mu izina rya Yesu. Turaritse Imana data. Imanukire ku bana natwe twinjiye mu ijambo rya usubane natwe uzuvuge haleluya ubwire ubwoko bwawe kandi ube mu ruhande rwacu mavuta abakosa aboneke tuzengurukisha umurunga w'amahoro kandi Kristo yose gutabaza kuvisiyoni haleluya kutugere uyu mugisha abadukurikiye bose kandi dusabye natwe umugisha ko twinjiye mu mwanya wawe kugira ngo twese duhurize hamwe haleluya data uri umukozi w'umuhanga nushyirwe hejuru tuguhaye kaze mu byacu Kwina wivange muri aka kanya kandi ubwire ubwoko bwawe ugira icyo ubwira bufashwe kandi burese abashe kuvomera imbere yawe mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa amen haleluya dushimye Imana ko yabanye natwe ikatugirira neza dushimiye Imana ko iduhaye agahe keza Imana ihabwe icyubahiro Nangije ndirimba ikorasi yo gushimira Imana kubw'ibyo imaze iminsi nkorera
no kubyo abadukurikiye maze iminsi dukorera. Haleluya. Kuba turiho si ubushake bw'abantu, si ubushake bwacu, ahubwo ni ubushake bw'Imana. Niyo mpamvu mbere yo kuvuga umuntu ajya abanza ashima Imana. Ubyutse uyishimire, ugiye kuryama uyishimire, wiriwe amahoro uyishimire, ugiye mu rugendo uyishimire, ugarutse uyishimire, kuko hari ijambo rikomeye Imana yabwiye Gideyoni ngo ntabwo ari kubw'imbaraga n'amaboko. Haleluya. Bya Gideyoni ahubwo ni kubw'Uwiteka. Imana ishimwe. Imana ikomeye, Imana y'Isiraheli, nta yindi Mana imeze nkawe, akiri ishimwe ry'abantu bawe Mana. Nta yindi Mana imeze nkawe, Mana ikomeye, Mana y'Isiraheli, nta yindi Mana imeze nkawe, akiri ishimwe ry'abantu bawe Mana. Nta yindi Mana imeze nkawe, nta yindi Mana imeze nkawe, nta yindi Mana imeze nkawe, nta yindi Mana imeze nkawe. Haleluya. Uyu muririmbyi yuzuye umwuka wera afashwa n'amashimwe yari afite mu mutima we, aravuga ngo Mana ikomeye. Haleluya. Akiri ishimwe, arangije aravuga ngo nta yindi Mana imeze nkawe. Haleluya. Nta yindi Mana ibaho, nta yindi Mana ikora imirimo yo gukiranuka, nta yindi Mana ibasha kutugirira neza, nta yindi Mana ijya iturinda, nta yindi Mana ijya iba hafi yacu, nta yindi Mana imeze nkawe. Haleluya. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, tugiye gusanga mu gitabo cy'Abami. Turasoma mu Bami ba kabiri ibice bibiri. Murihangana, ndashaka gusoma amagambo maremare kugira ngo tubashe gukurikirana neza icyigisho nateguye. Haleluya. Tugiye gusoma imirongo ibiri tugasimuka wa kane. Ntabwo ndi bwumve turi buze kubisobanukirwa neza, ariko nidutangira kuva ku murongo wa mbere tugasoma ari harehare, wenda mu gusobanura haraza kudufasha habe bagufiya, ariko twumvishije icyo Imana ishaka kutubwira. Gahunda mfite rero, intego y'icyigisho mfite ni intego ivuga gutitiriza Imana. Haleluya. Gahunda no gutitiriza Imana. Amina. Umuntu wabasha kumutitiriza ukagira icyo umukuraho, ariko watitiriza so wanyu ukagira icyo umukuraho, ndetse watitiriza umugabo ukagira icyo umukuraho, inshuti wayititiriza ukagira icyo yikuraho. Nimba habaho gutitiriza umuntu akagira icyo aguha, mbese Imana yo nituyititiriza hari icyo izatwima? Nta kintu izatwima. Imana ishimwe. Tugiye gusoma mu Bami ba kabiri ibice bibiri, turava ku murongo wa mbere dusome twumve. Ni inkuru y'uburyo Elia yajyanywe mu ijuru. Dusome mu izina rya Yesu. Elia azamurwa mu ijuru. Igihe Uwiteka yendaga kuzamura Elia ngo amujyane mu ijuru, amujyane muri serwakira, Elia ahagurukana na Elisa i Giligali. Elia abwira Elisa ati,
ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye I Beteli. Elisa aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwanjye sinsigara. Nuko baramanukana bajya I Beteli. Bagezeyo abana b'abahanuzi b'I Beteli baza gusanganira Elisa baramubwira bati ahuzi ko uyu munsi Uwiteka agiye kugukoraho shobuja. Arabasubiza ati ndabizi ariko nimuceceke. Elia arongera aramubwira ati Elisa ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye Yeriko. Nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko bagiye Yeriko. Bagezeyo abana b'abahanuzi b'I Yeriko basanga Elisa baramubaza bati ahuzi ko uyu munsi Uwiteka agiye kugukoraho shobuja. Aramusubiza ati ndabizi ariko nimuceceke. Elia arongera aramubwira ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye kuri Yorodani. Nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko barajyana bombi maze bakurikirwa n'abana b'abahanuzi 50 baragenda bahagarara kure aho babitegeye ariko ubwabo bombi bageze kuri Yorodani barahagarara. Elia yenda umwitero we arawuzinga awukubita amazi yigabanyamo kabiri amwajyukwaya yandukwayo bombi bambukira ahumutse. Amina. Reka tube duhagarariye aha turacumbukura tumaze gusobanura ino mirongo. Haleluya. Elia nta muntu utamuzi. Elia ni muntu ki? Elia ni umukozi w'Imana wakoreshejwe ibitangaza cyane kandi Elia yagiraga ishyaka ry'Imana ye. Haleluya. Yagiraga ishyaka rikomeye cyane. Twibuka uburyo Elia yagize ishyaka akazamukuru ya musozi akavuga ati yemwe. Haleluya. Akoranya abasengaga Bayali arangije kubakoranya arababwira ati nimuze hano hino mbabwire. Ese muzageza ryari guhora mu rungabangabo? Arwanirira Imana y'ishyaka aravuga ati habeho ko mukwiye kumenya Imana y'ukuri. Ubu tugiye guhamagara Imana nitumara guhamagara Imana Imana urumuriro niyo Mana turemera. Haleluya. Uyu ni we yari yadusomye yakoze imirimo ikomeye yakoze ibitangaza kiri mu isi yaramama aye cyane Imana ishimwe. Nuko uyu Elia muzi ko yaje gukora igitangaza yaranze gukora igitangaza ku musozi wa Karumeli Imana y'umujiri ikamanura umuriro. Ariko ijambo ratubwira ngo abahanuzi ba Bayali ngo bari bahereye mu gitondo basenga mbese bamwe bitera ibyuma abandi baritse bagura ariko ngo ntago umuriro wigize umanuka. Ariko Elia we kuko arazi Imana ye ngo yari itemberesaga hafi aho ngaho akavuga ngo nimuhamagare Imana yanyu wenda yaba yasinze kuko hari azi ubutwari Imana yifite. Haleluya. Uyu yari niwe turi gusoma uburyo Imana yamuhembye kujya mu ijuru adapfuye bitewe n'imirimo yakoreye mu isi. Imana ishimwe. Nuko rero reka twigarukire kuri uyu murongo. Nuko ngo Uwiteka abwira Elia yuko igihe cyo kumujyana mu ijuru kigeze. Imana ishimwe. Amaze kubimubwira yabanaga na Elisa ariko mu by'ukuri Elisa yabaga hafi ya Elia nubwo ngo yamukoreraga ariko yumvaga n'iki Imana ivugana na Elia. Nuko Imana ibwira Elia yuko igiye kumumukuraho maze Elisa arabyumva nubwo atari kumwe na Elia ariko yabaga hafi ye mu mubiri no mu mwuka. Imana ishimwe. Nuko Elisa amaze kubyumva afata intego yuko aratitiriza Elia. Elia bamuvunye bagendana, Elia basangiye, Elia yafuriye, Elia bajyanye gusenga, Elia bakoranye umurimo. Aravuga ati nimba Imana igiye kujyana Elia ndamutitiriza ntabwo aramvaho nta kintu ampaye. Imana ishimwe. Nuko maze ngo Elia ashaka kubwira Elisa ngo asigara aho ngaho kuko yaramenyereye yuko bagendana bakagarukana ariko uwo munsi yari amaze kumenya amakuru yuko ataragaruka. Imana ishimwe. Nuko arangije aramubwira ngo sigara aho ngaho Elisa. Elisa nawe aravuga ati nkurahiye. Haleluya. Uwiteka n'ubugingo bwanjye
sinda sigara. Hallelujah. Kuko yarafite ibanga mu mutima Elisa. Fikino mwegeranye ngo Elisa yarafite ibanga mu mutima. Hallelujah. Yarafite ibanga mu mutima. Imana ishimwe nuko arangije Elisa yanga gusigara. Eli yabona yamutitirije afata urugendo arakomeza aragenda yerekeza ku Beteli. Imana ishimwe. Bageze I Beteli basanga abana b'abahanuzi bababereswe ko Eliya agiye gukurwaho Elisa. Barangije babwira Elisa bati mbese wamenye yuko sobuja agiye kugukurwaho. Elisa muri make ntago hagiraga amagambo menshi. Elisa babwira ngo yego ndabizi ariko nimugire gute ariko nimuce cheke. Hallelujah. Imana ishimwe. Nimba ufite ibanga ufitanye n'Imana gahunda n'ugucekeka ariko nta mpamvu yo kubyasasa, nta mpamvu yo kubibwira utabishinzwe kubimenya, gahunda n'ugucekeka. Imana ishimwe. Hallelujah. Nuko Elisa aravuga ati nimuceceke nabimenye. Imana ishimwe. Nuko Eliya arongera abwira Elisa ati rero noneho sigara witekanye Yeriko. Elisa aravuga ati ndakurahiye ntago ndasigara. Hallelujah. Elisa titiriza Eliya. Imana ishimwe. Hallelujah. Niyacika intege aramutitiriza. Nicyo gitumye twebwe turi gucika intege muri iyi minsi. Nicyo gitumye tubona ko Imana itinze. Nicyo kikunanije mu masezerano ufite. Nicyo kiguciye intege. Ni igiki ko Elisa yakomeje gutitiriza akabona ibihembo twe twakomeje gutitiriza ku Imana yacu ihari? Karo yavuganye natwe ko no kubikora izabikora. Nuko Elisa aravuga ati turajyana. Bagezeyo ariko Eliya yabona Elisa yamaramaje mu by'ukuri. Agezeyo arongera aramubwira, abana b'abahanuzi barabimubwira. Elisa ati nimuceceke rwose. Haleluya. Nuko arangije Eliya aravuga ati ese muri mutima aravuze buratese Elisa kwakomeje kutasigara nabigenzane, tureka gahunda nkomeze ngendane nawe. Nuko baragenda Eliya kugeze bwageze kuri Yorodani. Haleluya. Hageze kuri Yorodani aravuga tubwire guhorera cyane, wenda Elisa arasubirayo. Maze ngo bahageze yarahagarara, wenda agira ngo umve ijambo Elisa avuga, amubwira ati Yorodani sindi buyijyamo, wowe uri buyijyamo, ngaho igendere bite nuko uri guhorera cyane. Ariko mu bigeragezo bihorera ntuzareka Imana yawe, uzakomeza utitirize. Munduru zisakuza ntuzareka Imana yawe. Kuko na Elisa ageze kuri Yorodani ntabwo yatinye gora kwa Yorodani, yarahagaze hagaraho Eliya ahagaze baragumana. Imana ishimwe. Maze ngo Eliya abona Elisa nta kintu avuze ahuko aramaramara. Eliya afata umwitero we ngaho kubita muri Yorodani, aragije ngo aboneke inzira barambuka. Bamaze kwambuka abona ko Elisa yamaramaje pe kuba bajyanye no muri Yorodani. Arangije ngo aravuga ati Elisa we noneho gira gute nsaba icyo ushaka. Imana ishimwe. Haleluya. Kuko Elisa yamaramaje, yatitirije, yaheraye Beteli, yaheraye Yeriko, yageze kuri Yorodani. Netopa amina data. Haleluya. Aragomeza aratitiriza muri Yorodani, aratitiriza. Haleluya. Barambuka kiri gutitiriza Eliya. Amina. Reka dusome uko Eliya yamubwiye. Muri make abonye gahunda yanze kunanirwa atacitse intege. Reka dusome umurongo wa cyenda uko yamubwiye. Bageze hakurya Eliya abwira Elisa ati nsaba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaratandukanywa nawe. Elisa aramusaba ati ndakwinginze ndaga imigabane ibiri y'umwuka wawe. Eliya aramusubiza ati uransaba ikiruhije cyane, cyakora numba nanyiri kugukurwaho birakubera bityo, ariko nutambona siko biri bube. Bakigenda baganira haboneka igare ry'umuriro n'amafarashi y'umuriro birabatandukanya. Nuko Eliya ajyanwa mu ijuru muri serwakira. Elisa abibonye arataka ati data data wabereye Isirayeli amagare n'amafarashi. Nuko niyongera kumubona ukundi, maze afata umwambaro we awutanyaguramo kabiri, atoragura n'umwitero Eliya yataye asubirayo. Ageze ku nkombe ya Yorodani arahagarara.
yenda wa mwitero Elia ataye awukubita amazi aravuga ati witeka mana Elia irihe amase gukubita amazi yigabanyamo kabiri amwajukwayo ayandukwayo Elisa yarako arambuka maze babana babahanuzi b'Yeriko bari bamwitegeye bamubonye baravuga bati umwuka wa Elia uri muri Elisa nuko baza kumusanganira bamugeze bamwikubita imbere baramubwira bati abagaragu bawe turi kumwe n'abagabo bakomeye ni 50 amina haleluya nuko ngo mamaze kugera hakurya Elia abwira Elisa ati nsaba icyo ushaka ntaragukurwa muruvije Elia yamwemereye yuko agiye kumukurwaho ku munota wa nyuma haleluya mu byukuri uzasenga Imana izaguha amasezerano uzayizera nk'inyembaraga uzamara umwaka utarasubizwa ubona yuko Imana yawe yacitse intege ubona ko Imana yawe yenda yakoshya atari wavuganye nayo ariko wavuganye nayo Imana isubiza umuntu wihanganye umuntu wakomeje gutitiriza haleluya yo Elisa subirire Yeriko ntago yari kubona uriya iramigabane ibiri ya Yeriya ariko yarakomeje aratitiriza Eliya yabonye yamaramaje ati ngaho nsaba icyo ushaka ntaragukurwaho Elisa aravuga ati rero ndashaka imigabane ibiri y'umwuka wawe Elisa ntiyigeze anasaba umugabane umwe yaravuze ati nzakora ibiruta ibyo yakoze kandi mu by'ukuri yakoze ibiruta ibyo Elia yakoze kugeza ubwo naho bamuhambye hakoze umurimo akora igitangaza bazanye intumbi igwiriye amagufa ya Elia nayo irazuka Imana ishimwe bagiye kumwambara musubiza yari muzima bivuga ngo yakoze ibiruta ibyo Elia yakoze kuko yasabye imigabane ibiri y'umwuka wa Elia yari aramubwira ati ikintu usabye kirakomeye ariko ukimbona haleluya ukimbona nk'uku wewe ukimbona icyo usabye uragihabwa ariko nutambona ntacyo uri buhabwe haleluya aho hantu hatwigisha ukimbona nusenge ari icyifuzo ukarangara marayika azazana igisubiza kubure yigendere agiye ku bandi bari maso bisaba ngo nimba usengeye icyifuzo cyangwa nuvuze uti ngomba gukiranuka kiranuka ugeze ku gupfa haleluya nimba yasatinze kuza rupfu ntirutinze haleluya nugukomeza ukaba maso Elisa arakomeza aba maso yaza kureba ku ruhande ngo agende akebaguza mu muhanda mu by'ukuri ntiyari kumenyegeye Elia yamukuri wewe ariko arakomeza aramureba arakomeza aramutumbira mu mwuka aba maso mu mubiri aba maso agiye kubona bona Elia igarara cy'umuriraje n'ifarasha mukuweho ahita hamagara ati data haleluya Data wabereye Israheli amagare n'amafarasi haleluya kubera yuko yamurebye haleluya Imana nizisange uri mu mwanya wawe bamaso cyane Imana nizisange uko watitirije wagumye aho watitirije Imana izigusubiza nisange udahari uzavuga ngo yaratinze kandi yaraje ikakubura Elia amuhamagaye yibuka indahiro bagiranye aravuga ati numbana nk'ukuruweho urabihabwa ariko nutambona ntabyo uhabwa arangije yumva yuko ari kumubona amuhamagaye data data haleluya Elia ngo ahita arekura wa mwitero arawumujugunyira hariho yenda ishyamba uko mbyumva yo Elisa ataza kuba amaso ntiyari kumenya wa mwitero uguye kuko yari yawuteriye ageze hejuru cyane mu kirere ariko Elisa yari yatitirije imigabane ibiri ya Yeriya ahita amenya ahantu wa mwitero waguye aragenda ahita awutora haleluya ahita afata imbaraga za Yeriya haleluya ahita akomera kandi amaze gukomera ahita asubiza inzira yaciye magenda kuko yarize iyo mana ya Elia Imana ishimwe haleluya dusome ahantu hakomeye ngo mwe ibyo byose byabaye abana b'abahanuzi ngo 50 bakomeje kumwitegera bitegera Elisa bitegera Elia mu by'ukuri igihe cyose uzaba uri mu isi hari abantu bakwitegeye badahumbye batanatunganya ibyabo bakeneye bashinzwe kumenya amakuru yawe bashinzwe kureba uko Imana igutabara bashinzwe kumenya ibyawe bakwitegeye haleluya hari abanozi bakwitegeye
bavuge bati bimeze gute hari abantu bakwitegeye batubuke nafite n'Imana senga nago bihuriye hari abantu bavuga amagambo bakwitegeye ariko atari Imana batume ahuko hari abantu bakwitegeye ngo barebe Imana akoreye imbaraga zayo hari abakwitegeye Elisa abantu 75 baramwitegera baravuga batese ko Elia mukuweho iyo Yorodani none ntwara yambika gute yashimye Elia ari umwambuzi turareba uko arayambuka ariko nuko bari bamwitegeye Elisa yarafite cyagarukanye haleluya ubwire wa muri kumwe ngo Elisa yarafite cyagarukanye we Amina bamutse Yorodani bafite umugabane we yaragarukanye ibiri urumva Yorodani ntago yari kumukanga Imana ishimye Maze Elisa ageze kuri Yorodani bamwitegeye bene data nimureke niba twinjiye mu gusenga dukora ikintu gifatika dukora ikintu gikomeye dukora ikintu gituma batwitegeye babona Imana yacu ejo ntibizaba ariko biri ukuri kuwa mbere ku cyumweru habe haje impinduka abakwitegeye babona Imana yawe Haleluya. Elisa hita yumva imbaraga ziraje. Haleluya. Ahita ageze kuri Yorodani. Ahita afata wa mwitero Eliya yataye. Ahukubita muri Yorodani. Aravuga ngo mana ya yari yuri. Hehe. Haleluya. Haleluya. Amen. I'm not stopper. Here I go, Papa, that I'm a neighbor sign. Aravuga ngo mana ya yari yuri. Haleluya. Ahita yibona. Yorodani hita yibwiriza haleluya kiriwa muri kumwe ngo Yorodani iribwiriza itanga inzira kuko Elisa yagarukanye imbaraga n'icyo yatitirije yakigarukanye arangije yambuka Yorodani abari bamwitegeye ngo aragwa muri Yorodani bamubonye ari muzima ibitangaza byakoretse bahita bavuga ngo yo kumbi umwuka wa Eliya wagarutse muri Elisa Imana ishimwe abari bamwitegeye baramuhamiriza Shaka ikintu kigomba gukorwa kugira ngo abakwitegeye bahindukire baguhamiriza Imana yawe. Elisa we yaratitirishe amaze gutitiriza abona Imana. Imana isanga Eliya amuha imigabane ibiri. Arangije muri make Elisa yaratsinze kuko icyo yatitirije yakibonye. Mbese twebwe icyo dutitirije twarakibonye. Yesu icyo dutitirije kuzabona umwami Yesu twizeye neza ko tuzamubona cyangwa tuzananirwa ku munota wa nyuma. Mbese twijuru turirimba ijuru tuvuga twiri gutitiriza kurijyamo cyangwa turi kumva tinze tugacika intege wisubira inyuma wicika intege gahunda no gutetereza nka Elisa Imana yacu nishimye nuko Elisa aragaruka akora ibitangaza byinshi murabizi byinshi tutavuga ngo turangize murabizi ari amazi yaruraga yahumanuye murabizi ibitangaza yakoze umwenda yishyuriye umupfakazi murabizi uburyo ibintu bikomeye yakoze ni byinshi cyane haleluya kubera yuko yagarukanye igisubizo yasabye Imana irakimuha kubera yuko yatitirije haleluya muze tugume mu murwa dutegereza amase Tumene nka zanumwa zarindiriye umwuka wera haleluya Yesu yarababwiye ngo nimugende mugende niho nzabasanga i Yerusalemu haleluya bagezeyo ngo baraguma mu murwa babumwe batitiriza bakomeza gusenga kugeza ubwo umwuka wera waje arabamanukira iyo badatitiriza umwaka wabati birarangiye undi akajya kuyase wabati birarangiye baramwishe nta kintu bari kubona ariko bumviye umwuka bajya mu murwa bajya mu nzu barikingirana bakomeza gutitiriza no gusenga haleluya uko batitirije basenga ni kumwuka wera yaje abana nabo isezerano rirasohora haleluya Imana ishimwe kandi habye icyubahiro titiriza nawe Yesu akugirire neza Titiriza nawe Yesu akugirire neza muri iyi minsi. Titiriza nawe Yesu yumva gusenga kwawe. Titiriza nawe Yesu agusubize. Titiriza nawe icyo ushaka ukibone. Titiriza wicike intege. Haleluya. Komera ku mwami Imana nayo ifite ibihembo. Yahembye Elisa igahemba Eliya nawe iri mu ruhande rwawe. Imana ishimwe. Mbese ni cyo cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Mbese ni inzara. Mbese ni indwara. Mbese ni amadeni. Mbese nibibazo oya ahubwo tuzatetereza Imana yacu nayo izatugirira neza Imana ishimwe rero abari badukurikiye
iri jambo ribafashe tugiye kurangiza dusengera abantu badukurikiye waba warunaniwe gutegereza waba warufite uburwayi bukurembeje waba warufite icyifuzo runaka waba waruremerewe reka tugusengera Imana mu kwizera Yesu afite ibisubizo yasubije basogokuruza bacu natwe izadusubiza kandi nanone haya gusubiza wowe wizera Imana Imana ishimwe Yesu akiri mu isi cyakoraga cyose yaravuga ngo kwizera kwawe kuragukishije kwizera no gukiranuka no gutitiriza n'inyungu ku mukiranutsi n'inyungu ku wizeye n'inyungu ku kurikiye n'inyungu ku muntu wese umva ko hari cy'Imana yamumarira abasha kubona igisubizo cy'ibyiza reka dusenge Imana Mana turagushimiye haleluya uri papa uri Jehova Mungu wa Israheli aya masaha turakunezererewe kubwo ijambo ryiza twumvise kubwo ijambo ryiza uduhaye ritwemereye yuko gahunda tugomba gutitiriza nkuko Elisa yatitirije akabona iriya migabane ibiri ya Yeri mu by'ukuri urugendo rwari rurerure uhimbaraga Elisa arakomeza aratitiriza agera ku cyo yasabye natwe urugendo ni rurerure rurimo ibibazo rurimo abarwayi rurimo inzara rurimo amadeni rurimo kubura minerivari z'abana rurimo ibintu byose bitandukanye rurimo ababaye bimuga rurimo buri wese turasenze kugira ngo uduhe imbaraga zo gutitiriza tuzabana nawe mu bwami tuzabana nawe tugusanze kandi tuneshereze tukiri mu isi hari abatwitegeye ariko turakuraritse mana guza udufashe abatwitegeye bamwe ne gusinda ku Imana yacu babone ubutabazi bwawe buvisiyoni mana urakoze urakarama fasha abarwayi badukurikiye bakize abatwitu barinde abafite intambara zirangize mwama bakwifuza bose bakubone udukurikiye wese umuha umugisha kandi aho byari byanze byemere mukuri n'ukuri data kikigisha umuntu wese uzatyumva kizamufasha kimukomeze kandi natwe tuzabona nayo mu bwami bwawe twizeye kutwumvise kandi kuze kubikora mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa amen